Yesu ashimwe bene data, muraho neza. Nongeye kubahereza ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka ariko dutangire dusenga. Turagushimiye ko uri Imana yacu, wongeye kuduhereza ubuntu bwo kumva ijambo ryawe. Nyemerera Mwuka Wera duhishurire icyo watugeneye, ndetse tubashishe gusohoza ubushake bwawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu ni umunsi wa kabiri tuganira ku kunezeza Imana. Kuri uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana riri mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 6. Reka dusome. Harenze ngo ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko wegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Imana itugirire neza. Iki gice cya 11 havugamo ibyo kwizera n'intwari zo kwizera. Ariko bageze kuri uyu murongo wa 6 baravuze ngo umuntu utizera ntibishoboka ko anezeza Imana. Tugiye kugaruka rero uyu munsi ku kunezeza Imana, ku kwizera bituma tunezeza Imana. Imana itugirire neza. Ubundi kwizera ni iki? Tugendeye ku ijambo ry'Imana rihamya, by'umwihariko aha ngaha mu Baheburayo 11 umurongo wa 1, avuga ko kwizera ari ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Imana itugirire neza. Iyo niyo definition cyangwa se nicyo gisobanuro cyo kwizera. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Iyi definition cyangwa se buno busobanuro burimo amagambo abiri y'ingenzi: kumenya ibyiringirwa no kudashidikanya kuri ibyo byiringirwa. Imana itugirire neza. Duhere ku byiringirwa rero. Ibyiringirwa ni ibiki? Hari ukuntu abantu bajya bavuga ngo dufite kwizera kuko umuhanuzi yahanuye, ukumva nyine afite kwizera, ati ibintu apotre yamanuriye, ibintu profete kanaka yamanuriye, ibintu bamanuriye ndi mu y'iminsi 40, ibintu bamanuriye bimeze gutya, ati ndumva mbyizeye we ko bizasohora. Apotre yatubwiye ati twese ducakira ibintu byacu, ati wa muhanuzi twasenganye yatubwiye ati twese ducakira ibintu byacu. Ntabwo ndimo mpinyura iby'ubuhanuzi, kuko ubuhanuzi ni impano z'Imana Imana itanga, bibaho rwose, bashobora no guhanura. Ariko ubuhanuzi aho buva bukagera ntabwo ari ubwo kwiringirwa. Imana itugirire neza. Isaha ku isaha bwagutenguha. Imana iturengere kandi twiteho. Hari n'ubuhanuzi bwinshi, no muri Bibiliya hagiye harimo ingero z'ubuhanuzi bwinshi cyane butigeze busohora. Ubuhanuzi si ubwo kwiringirwa. Reka nkubwire n'ikindi: n'amasengesho iriya minsi umuntu yiriza si yo kwiringirwa. Hariho umuntu uvuga ati icyifuzo nasengeye mu minsi 3 niyirije ntarya ntananywa, ati ndabyizeye Imana izabikora. Ati ndizeye ko ikintu nasengeye kiza kwita kiba. Reka nkubwire rero, iriya minsi wasenze nayo ntabwo ari iyo kwiringirwa. Imana itugirire neza. Hari n'ukuntu umuntu avuga ati ngewe nkurikije ukuntu mba nirinze, ukuntu mba nakiranutse, ati ndabyizeye ko bizaba. Reka rero nkubwire nawe uwizera gutyo, ibyo bintu si ibyo kwiringirwa. Imana itugirire neza. Iminsi wasenze, hari benshi cyane bagiye basenga nk'iyo yawe ntibasubizwa. Hari abantu bagiye bahanurirwa ntibyaba. Hari n'abantu bagiye bakiranuka cyane ntibyaba. Kuko ibyo bintu si ibyo kwiringirwa. Ahubwo ndagira ngo urangire icyo kwiringirwa icyo ari cyo. Yesu Kristo niwe wo kwiringirwa. Imana itugirire neza. Naho kwiyicisha inzara si ibyo kwiringirwa. Hari n'abantu bicwa n'inzara iminsi irenze iyo ngiyo wowe wafashe utarya utananywa, ariko ibintu byabo ntibyaba. Iyo kureka kurya biza kuba bisubiza ibibazo. Abantu bari mu bihugu byishwe n'inzara bakabaye bafite ibintu byose bifuza, ariko kwibuza ibyo kurya si byo bikemura icyo kibazo. Imana itugirire neza. Ariko ntabwo ndi kubirwanya, mu kanya ndaje mbigarukeho. Ntabwo kumara iminsi runaka wicaye ku karago cyangwa se wagiye gusengera ahantu runaka ari byo bikemura ikibazo. Ahubwo ukemura ikibazo ni Yesu Kristo twizera, tukamuhereza iyo minsi yacu yose, tukayimara twicaranye nawe. Imana itugirire neza. Burya iyo twafashe amafunguro, si uko amafunguro ariyo yo kwiringirwa, kureka kurya nta kibazo na kimwe bisubiza, ahubwo Yesu Kristo dusabana nawe muri ibyo bihe niwe wo kwiringirwa. Imana itugirire neza. Ibiryo twaretse kurya nta kintu na kimwe bishobora gukemura, ariko Yesu Kristo tuba twafashe uwo mwanya wacu tukamumuhereza, niwe ubasha kugira icyo akora. Imana itugirire neza. Reka nkubwire, buriya buhanuzi baguhanurira bari kuvuga mu ndimi banatitira, gutitira no kuvuga mu ndimi nta kibazo na kimwe byakemura, nta kibazo na kimwe byakuraho. Hakuyemo uruhare rwa Yesu Kristo nta kintu byakuraho. Rekeraho rero kwiringira biriya, ahubwo wiringira uwo kwiringirwa. Imana itugirire neza. Uko biriya batanabivuze abasha gukora. Imana
itugirire neza. Cyakoze nabyo ni byiza, n'impano Imana itanga, ariko Yesu niwe wo kwiringirwa kurenza uko ubuhanuzi ari ubwo kwiringirwa. Reka nkubwire, Yesu Kristo ni uwo kwiringirwa kurenza uko iyerekwa ari ryo kwiringirwa. Birashoboka ko ari nawe ubwawe ibintu wabyibonera, ariko hariho abantu benshi cyane bagiye berekwa ibintu ariko ntibisohore, kuko amayerekwa si ayo kwiringirwa. Imana yo mu ijuru ryera niyo yo kwiringirwa. Ukura amaso ku bindi bintu, Yesu Kristo aba ari we wiringira. Imana itugirire neza. Kumwiringira rero ntabwo ari byo byonyine bikomplitinga cyangwa se byuzuza kwizera. Hirya yo kumenya ibyiringirwa hakurikiraho kutabishidikanyaho. Ndumva ku cyo kumenya ibyiringirwa twamaze kukimenya. Yesu niwe wo kwiringirwa. Imana itugirire neza. Amasengesho dusenga, iminsi tumara twiyirije, abaduhanurira, ijambo ryavuzwe n'apotre runaka cyangwa se na bishop runaka, si iryo kwiringirwa. Biriya bishobora kudasohora, ariko Yesu Kristo niwe wo kwiringirwa. Yavuze biraba, yategetse birakomera. Imana itugirire neza. Hirya rero yo kumenya ko Yesu ari wo kwiringirwa, ukwiriye kongeraho kutamushidikanyaho. Imana itugirire neza. Abandi bantu bose nushaka uzashidikanye ku bintu bavuga. Ibintu apotre avuga nushaka uzabishidikanyeho, ibintu pastor avuga nushaka uzabishidikanyeho, n'ibintu abahanuzi bavuga nibashaka uzabishidikanyeho. Kabone naho baba bakubwira ko beretswe bimeze bite, nushaka uzabishidikanyeho, kuko birasi ibyo kwiringirwa. Ariko nibigera kuri Yesu Kristo, uramenye ntuzigere ushidikanya. We iyo avuze biraba, iyo ategetse birakomera, n'ibitariho abasha kubirema. Imana itugirire neza. N'ahatari inzira Yesu wacu abasha kuwaca inzira. Ajya aca inzira mu nyanja yuzuye, Yorodani yuzuye, Yesu Kristo abasha gucamo inzira. Umva, n'umugore ugeze imyaka 90 atabyara abasha kurema umwana mu nda ye. Yesu wacu ni uwo kwizerwa, abasha no kuzura abapfuye. Mbese mu biriho ku isi byose niwe wabiremye, niwe wo kwiringira. Ntukamushidikanyeho, Yesu ntukamushidikanyeho. Ntugashidikanye ku bushobozi bw'Imana. Cyakoze ubushobozi bw'umuhanuzi buzabushidikanyeho, n'ubushobozi bwa pastor uzabushidikanyeho, ariko nibigera kuri Yesu Kristo uramenye ntuzigere ushidikanya. Imana itugirire neza. Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. Kwizera mu yandi magambo ni ukumenya Yesu Kristo kandi ntumushidikanyeho ku bubasha n'ubutware afite. Imana itugirire neza. Ababayeho bizera Yesu, ababayeho batamushidikanya, ababayeho bazi, bafite, bamenye, barahishuriwe ububasha bwe n'ubutware bwe, kandi ntibabushidikanyeho. Abo bantu nibo banezeza Imana. Imana itugirire neza. Reka nongereho ikindi kintu. Numumenya donc ukabaho ubuzima bwo kutamushidikanyaho, uramenye ntuzanashidikanye ku ngengabihe ye. Wari uzi yuko ingengabihe y'Imana ari nziza kurenza ingengabihe yawe? Ubu ngubu turi mu ntangiriro z'umwaka, hari ibintu abantu biyashyizeho. Uyu mwaka mu kwa gatanu nzaba ngeze kuri ibi, mu kwa gatandatu nzaba ngeze kuri ibi, mu kwa 12 nzaba ngeze kuri ibi. Ibyo bintu si ibyo kwiringirwa. Nubwo ubona hari ufite byose bishobora kubikugezaho, ariko si ibyo kwiringirwa. N'ikimenyimenyi byose ushobora kutazigera ubigeraho, ariko Yesu wacu niwe wo kwiringirwa. Reka nkubwire ikindi, ingengabihe y'Imana ni nziza kurenza iyawe. Kuriya wowe wifuza ngo uzabigeraho mu kwa 12, Yesu Kristo ashobora kubabona byiza ari uko biriya byaba mu kwa 7 cyangwa se mu kwa 6, ariko kandi ashobora no kubyegeza inyuma bikaba nyuma y'imyaka 5. Nibiba bityo ukamenya ko kuko biturutse ku Mana, ntuzashidikanye ku ngengabihe y'Imana, kuko ari nziza kurenza iyawe. Umugambi w'Imana ni mwiza kurenza ibyo wowe wigifuriza. Hariyo ndo ushobora kuba wifuza kuba Rwamagana, ariko umugambi w'Imana ukagena yuko ujya kubi Kayonza. Numenye ko kuko ari Imana ikohereje Kayonza, uzagiye kuko Kayonza izakubera nziza kuruta Rwamagana. Imana itugirire neza. Ariko kandi numenye yuko Imana ishimye yuko uguma ahuri, ukabumenya ko ari yo, ntuzashidikanye kuri ibyo ngibyo, kuko umugambi w'Imana ni mwiza kurenza uko umugambi wawe uri. Imana yacu itugirire neza. N'ingengabihe y'Imana ni nziza kurenga ingengabihe yawe. Nikubwira ngo genda, kandi wowe wenda wumva ngo uzagenda nyuma y'imyaka 3, uzagende, kuko bizabikubereye byiza kugenda kuri iyo ngengabihe y'Imana kurenza uko wagenda ku ngengabihe yawe. Imana yacu itugirire neza. Ibintu Imana iguhitiyemo ni byiza kurenza ibyo wowe wihitiyemo. Imana itugirire neza. Uzi impamvu iby'Imana ari byo kwiringirwa? Nuko wigiye uhitamo ugendeye ku byo urebesha amaso, ariko Imana yo ihagarara mu itangira ikareba mu iherezo. Ahari bimwe uri kubona ari byiza uyu munsi, si byiza nyuma y'imyaka 5.
emera yuko ubushake bw'Imana, amahitamo y'Imana, ingengabihe y'Imana ari byiza kuri wowe kurenza uko ibyawe ari byiza. Imana yacu itugirire neza. Kumenya ibyo rero ntubishidikanyeho niko kwizera by'ukuri. Ababayeho batyo nibo banezeza Imana. Imana yacu itugirire neza. Wifurije kubaho ubuzima uhishurirwa ubutware bwa Kristo kandi ukamenya yuko iby'Imana ari byo byiza kurenza ibyawe. Hanyuma ibyo ntubishidikanyeho. Abagira batyo nibo banezeza Imana muri byose. Urakoze.